ntago byoroshye none se nkubaze wowe wari uhibereye warabibonye mu buhe buryo ikibazo hariya ni iwanjye aho ngaho uwo muntu umusore yaratanga kupanga mu rugo rwanjye hariya yego nukuvuga rero ngo jewe narabyiboneye ko nari naje kureba uwo musore mu rugo mpageze nsanga ari n'abashyitsi turicara turaganira ubona wa musirikare muziranye ngiye kubona mbona fanda araje yaranahansanze urumva se mbwira ukuntu amayeri bakushije kugira ngo afande n'abashyitsi bandi yateguye uwo musore baya bicaye muri salo barimo basangira umugore ajye mu cyumba ntamenye ibiri kuberayo baricaye ko se yabibwirwa n'iki biri kubera barashe ibintu byari byateguwe neza pe haje abasore babiri bari mu rugo mbona nibo bagiye kuzana n'ibintu mu modoka babitereka muri salon twari turi banaharenze mbona fanda araje aricaye n'umudamu waricaye turaganira ngiye kubona mbona yegera umugabo aramwongorera mbona umugabo agize atya gusa umugore arahaguruka ngiye nyine ngize ngo agiye muri toilette naje kwibaza nyuma mbonye umugore agarutse nekereza igihe yagendeye ndavuga ko umugore yarwaye mu nda nicyo cyatumye ntekereza gukurikira fande mubaze niba uriya musore baziranye kuko nibajije uburyo cy'umugore we yagiye agatinda tukanywa tukarya umugore adahari akagaruka tugiye basezera dutaha kome yagiye mu cyumba ngo kureba mugenzi we bagiye kureba umugore mugenzi we kandi harimo umusore bamaze kubaherekeza njya mu modoka ya fandi turaganira ko twari dusanzwe ari inshuti yanjye mubaza ese uriya muntu muziranye muti naramaje ndetse uriya musore uba iwanjye muraziranye nta fandi mbona ndebye nabi ngo umusore hari haba umusore ukodesha hari nta mugore uhaba nta n'undi nabona hajya hari haba umusore w'umusiribateri n'ubu yari yamamaga nje gutora amafaranga yanjye ntabwo narekeye naje kujya kubasura njya kureba wa mugore we ndamuhamagara ntimbwize ukuri byakugenda igiye gute kugira ngo uce umugabo wawe inyuma muri kariya kageni umugore ibintu yambwiye Jado reka nongere mbasuhuze kandi mbahe ikaze mu biganiro bitandukanye tubategurira hano kuri Iris TV twizera ko mukomeje kugubwa neza ni nabyo mbifuriza umunsi ku wundi mayikaze abantu bari mu Rwanda ndetse n'abari hakurya y'inkiko z'u Rwanda muri za diaspora zitandukanye ese muraho mumeze neza Imana ikomeze ibarindire aho mu mbago zaho muri ndetse no mu mirimo yanyu abatameze neza Imana ikomeze nabo ibagirire neza kugira ngo ubuzima burusheho kumera neza nongeye umunsi kwakira umutumirwa wacu tujye kuganira kuri byinshi bitandukanye araza kubibwira dufite inkuru nyinshi turi buze kugarukaho turi buze kuganira ariko by'umwihariko ni za nkuru ziba zagirira akamaro umuryango mugari w'abanyarwanda badukurikiye ni byinshi duhura nabyo mu buzima bwa buri munsi iyi chapitre rero turi bugaruke uyu munsi ni chapitre iri interesting ndetse n'ibinadukundira Imana nidufasha tubadugumye agaruka tugenda tuganiriza inkuru nyinshi zitandukanye zijyanye n'ibyo twateguye uyu munsi kubaganirizaho ari inkuru afite ari butuganirizeho turakwakire kuri Iris TV Daddy murakoze cyane egera mikoro yawe neza murakoze cyane meze neza cyane nta kibazo akavura karagwa reba n'igicuko gisa n'ubu ngubu kari hafi kugwa n'ubu ngubu kari hafi kugwa nahoze mbona abantu babyishimiye ikirere kimeze neza bya bintu byo gutaka imvura ubu ntibakibitaka ahubwo mu minsi iri imbere barataka ko ari nyinshi ubu mu Rwanda hameze neza cyane ameze neza imvura iragwa igatanga umucyo ibiti byakuze ibintu byose bimeze neza n'ibishyimbo bigiye kwera ubu n'ibishyimbo bizera turi natangiye imbere ahantu usanga n'amasaka ubu ni ubuhembe amasaka wari kubona amasaka ariko amasaka agiye kwera maze iminsi mbona abantu bataka inzara cyane cyane mu byaro ibishyimbo biragura 5 wowe uri kubona gute ubuzima bwano hanze ubuzima tuvuyemo burakomeye aho ibishyimbo nyine kugeza ubu ngubu ikiro cyageze ku 1600 tekereza ibyo bintu ikiro kibira kikagera ku mafaranga 550 ibirayi ikiro cy'ibitoki muri 400 niho kigeze baba we noneho ibintu nyine byarakomeye ku bantu bari mu rwego rwo gushakisha imibereho byari bikomeye ariko ndizera ko ubu ngubu wenda uyu mwaka utaha bizaba bimeze neza bizaba bimeze neza wenda ibishyimbo urabona byeze insina zireze
umwaka utatu uzaturyoshye. Ntago byoroshye gusa burya ibihe bibi bibaho, niyo mpamvu yakenshi iyo dutangira ikiganiro tuvuga ati abatari mu bihe byiza burya nubwo ubona umeze nabi, ari abantu bameze neza bafite amafaranga nuyabura ujye umenya ko ari aho yagiye, kuko ntabwo aba yabayatwitse cyangwa bayatabe. Niba nyabuze Jado, Emily aba yafite cyangwa se ubu yafite. Uko niko Imana yabipanze, ntabwo abantu bashobora kureshya. Icyo nicyo tucyumve kandi tunacyakire. No mu bucuruzi ntabwo ujya gucuruza uvuga ngo ngiye guhita nunguka. Jya ubanza uteganye ko ushobora no guhomba ukanabyakira. Wagira amahirwe ukunguka. Ni nko guhinga, umuntu ahinga atazi ko imvura izagwa cyangwa iri bugwe. Wagira Imana ikaguha imvura bikera. Byo guma kubyakira rero byose. Nahoze ngana n'umuntu ejo bundi ambwira ati abanyarwanda ku kigero cya 90% kuzamuraho gato bari batunzwe n'ubuhinzi. Ariko ubu ngubu muri iyi minsi ati ngiye mbona ku kigero nk'icyo n'ubundi nta kibatunze. Noneho umuhinzi watungwaga n'ubuhinzi ubu ngubu n'ibyo ahinga n'ibikimutunga, niba ibishyimbo ari kubigura 5, ibijumba akabigura ikiro 500. Ngahitekereza ikiro cy'imyumbati ni 600. Bivuze ngo ubuhinzi mu Rwanda ntabwo bugitunze umunyarwanda. Gusa ntekereza ko ubu ngubu ubuhinzi butari nka bwabo twamenyereye. Ubuhinzi nabo ni umurimo nyamurimo. Utari kuvuga ngo ntunzwe n'ubuhinzi, ahubwo ni umwuga w'ubuhinzi ubu ngubu. Kuko tugiye kujya mu iterambere ry'ubuhinzi, apana byo ngo bakubaza ngo ukora iki waba utagira akazi ngo ndi umuhinzi. Ubu umuhinzi azaba afite agaciro kurusha uwo ngutekereza. Uriho majority urebye hano mu gihugu cy'u Rwanda, abantu benshi 80% batunzwe n'utuntu tw'ubucuruzi, guhiga, gucogocogo. Uhinga se arahinga he? Amasambu se ko yashize. Isambu ni nari y'abagatolika. Kabisa isambu ni ya padiri ya leta. Hanyuma Dadi, ibwira abantu tugiye kuganiriza uyu munsi, banamenye ninde tugiye kutuganiriza. Je nitwamenya Sumani, ntuye i Kigali mu murwa mukuru. Ndi umunyamujyi. Ariko utari babanyamujyi. Ndi umunyamujyi ariko utari babanyamujyi. Atari ya materime yashatse kuvuga ko umuntu ubundi bita umunyamujyi mu Giswahili bita ngo ne banajyuwa. Yumva ko buri kantu kose akazi kandi ntacyo azi. Ugahora yambaye akenda gakeye kandi munda bicika. Uno umunyamujyi. Umunyamujyi rero nuwo guhiga kugira ubuzima bwiza, ntabwo ari kwitwara akagaragara uko atari kugara n'amanyanga menshi ngo njye mu gingo tuntu twinshi. Gusa Nyamirambo tujya tukunda kuvuga ngo Inyamirambo ni mu murwa mukuru wa Kigali, nubwo Kigali ari umurwa mukuru w'u Rwanda ariko Inyamirambo ni umurwa mukuru wa Kigali. Ni uduterime tw'abajene hano hanze, bitewe nuko abantu bo mu Nyamirambo benshi abacangamutse usanga bazi utuntu twinshi. Ntabwo ari utw'abajene. Siko ubibona? Niyo uvuze ngo ndi w'i Kigali, nuri muri Amerika itabona Nyamirambo. Iyo uvuze ngo ndi uwo Inyamirambo ahita kubonamo ikindi kintu nk'icy'abantu bitaga abanyenduga. Wavuga ngo nduwa hano hakurya ya Nyabarongo umunyenduga ngo 3 ngo 2 yisumbuye umunyenyanza umunyabutare. Bivuze ngo uri Nyamirambo naruba bagufata muri yo sansi kuvuga ko hari akantu k'umwihariko wibitsemo, niko badufata kubunyamujyi. Ariko nibyo nibibona atari byo, ntabwo njya mbyemera cyane. Sindasobangiwe nicyo bita umunyamujyi. Bitandukanye n'uburyo mbyumva. No gucangamuka ukamenya utuntu twose, utuntu two mu gisirimu, two mu bakene, twa make, uduhenze, usanga utuntu twose mudufite wanoshiwe. Jado bavuga ngo abantu b'Inyamirambo ni abaswahili, ngo wenda ngo hako kagero gatoya. Ariko ushobora gute kunyita umuswahili aje ntazi n'igiswahili? Ntekereza ko hakaba umuswahili ari wa wundi uzi igiswahili. Ntunyite umuswahili kuko ntuyi Nyamirambo. Asara umuntu Nyamirambo utazi igiswahili buriya. Ubwo se urakizi? Ngenda umuturage bana niwe mu cyaro cyo. Ndi kuvuga nkamwe mwahakuriye abantu bahavukiye biragoye. Igiswahili ni cya kintu cyo mu mujyi nyine kitari cyo cyatari cya mpuzamahanga. Okay, hanyuma reka twinjire neza mu ngingo zatuzanye uyu munsi. Namaze kubyitegereza neza mbona muri uyu mujyi wa Kigali
urimo uragenda abaturage biyongera benshi bava mu bice by'icyaro hari n'abava mu bindi bihugu baza muri Kigali ariko ugasanga hari ibintu bimwe na bimwe bihakorerwa tumwe na tumwe tutari twiza abantu bagomba kumenya mu gihe bageze i Kigali bagomba kwigengesera si ni Kigali gusa no mu yindi mijyi iteye imbere usanga bihaba ariko turagaruka iby'iwacu mu Rwanda Kigali. Asumani rero ni umukinnyi wa filime wabigize umwuga ariko mbivuge gutyo kuko yamaze gukina filime nyinshi kandi zikomeye. Uyu munsi rero twifuje kubaganiriza bimwe mu bintu azi cyangwa se yabonye yanyuzemo ushobora kwitondera cyangwa se za nkuru wumva zidasanzwe abantu bagenda bakora aba babanyamujyi twavugaga niko twayo tuvuga ngo abanyamujyi. So hari inkuru twigize kuganira ariko ndagira ngo tuyiganirize abantu yanryoheye abantu bayikurikire. Sibyo ko turi bushaka inkuru nyinshi zitandukanye ariko tureka tuyihereho utuntu abantu bumve tumwe zimwe mu manyanga ajya akorwa n'abantu bakeneye amafaranga bakeneye iki mu buryo bakujijije nubimenye. Nanjye barantuburiye ngiye baranubure nzatanga ubuhamya nzabubaho minsi iri imbere banubure nyiri umupeti nyiri umwana nyirangiza segonderi ibintu bantuburiye nabyo bimeze nka filime nzabibwira abantu dadi duhere kuyiye kuzi ko ufite udukuru twinshi tujyanye n'ibyo bintu by'abanyamujyi. Hano abanyamujyi ni benshi cyane ariko reka tuganire ku kintu kimwe cy'abasirikare. Abasirikare bafanda ureba ubu baratuburirwa kandi ndabizi nawe ko wabaye umusirikare narabubayeho nta kibazo gihari. Abafande mwaragowe ndibaza kugira ngo uzabone umwafande ufite urugo ruhamye n'uw'Imana yamanuriyeho imigisha biterwa n'iki buriya kenshi arakubwira ngo niba narirongoye niba simbizi muza mu bukwe ariko umugabo wanjye sinyamubona ariko kubera akazi akora bituma ataboneka mu ngo. Hakaba hari akabazo gato nshaka ko tuganiraho k'umusirikare umwe wari ubifitiye umugore bamurongorera umugore kandi ngo wari uhari yanamuherekeje oya wari uhari imaze kurongorera umugore. Iyi nkuru abantu banayizeza ko iraza kubakebura ariko ikanabaryohera agakuru karyoshye. Ibaze kurongorera umugore unahari uri nafande wambaye n'imyenda ya gisirikare byarabaye byagenze gute? Dore ukuntu byagenze. Umugore yaje gupanga n'umusore w'iwanjye arambwira ati yewe mfite umugabo pe tumaranye imyaka hafi nk'itandatu nta buryohe bwo mu rugo ndabona rwose ntabwo nzi rwa bindi abagore bavuga ngo ufite umugabo ngo ufite umugabo mwiza ariko jewe mubona mu magambo bamuvuga ariko iwanjye nta kigenda wa mwana we naragowe rwose. Kano umugabo we yarafande afande mukuru ukomeye rwose simuvuze izina ariko yarakomeye tumuvuge tuzamuvumba. Ubwo umukobwa rero umugore yaje gupanga n'uwo musore w'iwanjye. Yego umusore avuga ati rero ngiye ibyo ukeneye nzabigukorera ariko ikibazo mfite umugabo wabimenye narara hehe yandasa. Umugore ati reka da abimenye se azabibwirwa nande nzamubwira tuza ngo muzane tuzazana reka tubipange ukuntu tuzabigenza wowe uzajya mu cyumba cyawe ngiye nzazana n'umugabo wanjye mu cyumba nzavuga ko nje guhemba umukobwa twiganye wabyaye twaranakoranaga tuzane n'ibyo kumuhemba. Umupangu kandi wacuzwe n'umugore we cyane ati noneho rero nitugera muri saro uzabe watumiye abantu mu rugo bari mu rugo bahasanga abashyitsi babashuti bawe inshuti zawe noneho batwakire nk'abashyitsi ariko bazi gahunda bari babiziranyeho bose. Ati noneho uhagera ngiye nzasaba umugabo rero ngo njye kureba uruhinja mu cyumba ku kiriri turumva ntabwo azamerekeza mwebwe muzasigare munywa inzoga ngiye nzagera muri byanzanye nindangiza nzagaruka mubwire dutahe. Hari ikibazo uretse gatoya ni ukuvuga ngo we azana na fandi cyane umugabo we yego bakaza baje gusura umukobwa wabyaye inshuti ye nyamara baje kwisurira nde umusore kugira ngo amukorere izo gahunda ze narangiza yitaye rwose atuje. None ikibazo yari yafite ngo yari akeneye n'akana kandi mugenzi umugabo
niba yarabyaraga niba atarabyaraga Imana niyo ibizi. bari batarabyarana ubwo bari bataranabyara imyaka ingahe yose yarishize. Urumva ko umugore w'ikizungerezi pe mwiza pe ariko agahinda yakubwiraga nawe warira umwumvishije. ubwo yazanye n'umugore wa fande mwenyewe ahubwo se baje bonyine ntabwo byoroshye. none se nkubaze wowe wari uhibereye warabibonye mu buhe buryo? Ikibazo hariya ni iwanjye aho ngaho uwo muntu umusore kupanga mu rugo rwanjye hariya. Yego. ni ukuvuga rero ngo jyewe narabyiboneye ko nari naje kureba uwo musore mu rugo. mpageze nsanga hari n'abashyitsi turicara turaganira. ubona wa musirikare muziranye ngiye kubona mbona fanda araje yaranahansanze yasaziranye mbona bazanye n'ibintu ndabona wasanga uriya musore wenda baziranye cyangwa se ari nk'umwana w'iwabo. turicara turaganira bamaze kubaherekeza njya mu modoka ya fandi turaganira ko twari dusanzwe ari inshuti yanjye. mubaza ese uriya muntu muziranye muti? naramaje ndetse uriya musore uba iwanjye muraziranye? nta fandi mbona ndebye nabi ngo umusore hariya haba umusore ukodesha hariya ngo kandi bambwiye ko ari umugore wabyaye ndavuga na fande we ni pole kabisa niko umugore yakureye ati wageze i Nyamirambo. reka rero nkubwire hariya nta mugore uhaba hano ndanabona hajya hariya haba umusore w'umusiribateri n'ubu yari yamamaga nje gutora amafaranga yanjye gusa. none tubigenze gute? niba ugira ngo ndakubeshye subirayo urebe. ikibazo rero gahunda bari bayirangije afande mbona afande bamuciye inyuma ari muri salo baramutuburiye bya bindi birenze ubwenge. ahubwo naje kwibaza icyo yakorewe umugore we nyuma yo gutaha kuko nabonye ababaye umubabaro ntarabona mu buzima bw'umuntu. ayongera ansubirishamo gatatu asuma hariya habamo umugabo cyangwa habamo umugore. hariya habamo umusore w'umusiribateri. umusore ni umusore none njye kumureba afande reka nkubwize ukuri wowe uri umusirikare ugiye ari ibyo nkubwiye ugasanga ariko kuri wakwica umuntu cyangwa se ugahura n'ibibazo bya nyuma. ihangane nk'umugabo witahire ahubwo ugenda ubaza umugore wawe ngo uwo mugore wa twagiye guhemba dusubireyo tujye kumureba nanjye muhembe. disi yaza kumenya ko nawe ari iwawe wenda ari kuba yarabanje no kukubaza mbere nuko wenda mwaherukanaga kera atazi naho utuye bya bindi by'abasirikare bahurira mu kazi n'iki. ntabwo narekeye naje kujya kubasura njya kureba wa mugore we ndamuhamagara ntimbwize ukuri byakugenda igiye gute kugira ngo uce umugabo wawe inyuma muri kariya kageni. umugore ibintu yambwiye Jado nawe uri umugore wawe namugiriye impu yarambwiye ati muzehe urabona ko ndacyari umwana mutoya pe umugabo wanjye ndamukunda pe ariko icyanzanye narakibuze mperukana nawe yandongoye ntabwo ndongera kumubona mu rugo ngo tujye mu buriri turyamane nk'umugabo n'umugore. niyo ahaje aba yihuta ni ari ngiye tugera ku buriri telefone ngo baramushaka nkasigara ndira. ubu sinzaguma muri ubwo buzima kugeza ryari? harimo amasomo menshi. ati nawe ubwo yarabimbaje narabimusobanuriye gutyo. aturya munsi yaje yaranankubise yewe ati ariko ntabwo yankubise byo kunyica ariko yarambabaje kuko nanjye naramubabare kubera ko numva namubabaje. nanamubwijije n'ukuri. none se wa mugabo we wandongoreye kungira ururabo mu nzu yawe ubu se amaherezo ntaya imyaka imaze kuba 6 nta kana ntaki n'ubu uracyagenda nkakubura ubu urabona usibye na biriya nakoze n'ubundi nzongera mbikore. ati niba nagihindutse cyangwa umbwire cyangwa se unyirukane basi dutane njye kwishakira umugabo kuko nta mugabo nashatse rwose keretse niba narashatse inyenyeri. izina ndaryifite icyubahiro ndagifite. ariko byo gushaka n'umusirikare bisaba kuba ufite indi navuga yuko undi muhamagaro kubera ko bisaba kwihangana gukomeye kuko wenda uratubwira nawe wabinyuzemo ariko ibaze kugenda mu mission imyaka 2 jewe usize umugore mu rugo. icyambere cyo mpa agaciro ni igihugu cyanjye.
umugore ni umugore sibyo n'igihugu cyanjye n'igihugu cyanjye natemera kuba uko ndiho azishakira abandi none se ndeke gukora inshingano niyemeje ngo umugore atagenda none se kari izindi nshingano nanone zindi ziva mu rugo uri kwirengagiza ariko nje ndazikora yaramwe ati iyo nje ndabikora ahubwo sinzi uburyo abikoramo icyo nicyo kibazo kandi nubwo nje ntekereza ko ari abasirikare gusa bahura n'icyo kibazo ntabwo ari bose none se abagabo b'abashoferi batwara amakamyo bagenda amasafari bigenda gute cyakose ari abagabo bafite ibibazo gusa n'abacuruzi b'abakire bajya za mu Bushinwa nayo bakamaraho n'igihe ngo bagiye ku ruganda bakamarayo ariko ntabe nabo abashoferi ashobora kuza rimwe mu byumweru bibiri niyo byaba rimwe kabiri mu kwezi ariko attention umusirikare ugenda rifura kamara y'umwaka wose umugore yari mu rugo ari ibintu yamumenyereje tuvugisha ukuri umugore wamurenganya jewe umugore namurenganya ntabwo navuga ngo namushyigikira use ntabwo ashobora kuba yarabaye umukobwa nk'imyaka 10 cyangwa 15 atarahura n'umuhungu none se nkubaza uruhinja ntirumara umwaka wenda amezi 6 rutararya nta n'ibyo rugusaba ariko ruronka of course ariko iyo rwamaze gutangira kurya wamara iminsi 3 utarugaburiye aho ni intambara n'izindi none tuvuge niba yarabaye umukobwa ukamutwara ukagira ibindi bintu utangira kumenyereza ikibazo umukobwa yambwiye yari yaranaboshye ni ukuvuga ngo ntiyashoboraga no guta urugo gukora icyo bintu ahantu hose yashobora kuba yajya byari bigoye yari kubikora ariko byaramunaniye kuko iwe kwa fandi hari abandi basore bacunga urugo abasirikare ntekereza ko briefing afandi yaha abahungu be harimo kuvuga ngo muzancungira umugore ntazasohoke muri uru rugo ntahari kuko niyo yasohokaga barajyanaga noneho akageza n'igihe ababwira ati mwagumye mu rugo ko ngiye kwishakira utuntu oya undi atafandi yatuwe ngo tujye tugwerekeza utazahura n'ikibazo urumva ko umugore yagize ikibazo kirekire pe nibwo yahise fata noneho yafashe umwanzuro wo kwiga uburyo umutwe wo kubikora noneho anahari cyane wo kumuca inyuma yibereye yaranabiguze rega ntugire ngo yabikorewe ubu ko naje kujya kureba uwo musore ndabimubwira umusore wabikoze yamuhaye amafaranga nanjye no kumwirukana iwanjye arambwira ati ariko naba ndenganye ngewe ndi umuntu mbonye akazi gusa kugakora ngahembwa wowe muzehe ntiwagakora se gihenyejeje amafaranga yampaye $2,000,000 ngo nzamukorera iyo deal kandi narayikoze kandi nanjye kuyikora nari mfite n'ubwoba navuga ni none afana mvumbuye ndi hano narya isasu mbwira ukuntu amayeri bakoresheje kugira ngo afande n'abashyitsi bandi yateguye uwo musore baba bicaye muri salo barimo basangira umugore ajye mu cyumba ntamenye ibiri kuberayo baricaye ko se yabibwirwa n'iki biri kubera barashe n'ibintu byari byateguwe neza pe haje abasore babiri bari mu rugo mbona nibo bagiye kuzana n'ibintu mu modoka babitereka muri salane twari turi ntibanaharenze mbona fanda araje aricaye n'umudamu waricaye turaganira ngiye kubona mbona yegera umugabo aramwongorera mbona umugabo agize atya gusa umugore arahaguruka njye nyine nagize ngo agiye muri toilette aragenda ntiyagarutse ajya mu cyumba ndibaza turamwe turiganirira turisangirira turinywera baduhaye n'utwo kurya turirira naje kwibaza nyuma mbonye umugore agarutse ntekereza igihe yagendeye ndabwira ko umugore yarwaye mu nda nicyo cyatumye ntekereza gukurikira fane mubaze niba uriya musore baziranye kuko nibajije uburyo cy'umugore we yagiye agatinda tukanywa tukarya umugore adahari akagaruka tugiye basezera dutaha komeye yagiye mu cyumba ngo kureba mugenzi we yagiye kureba umugore mugenzi we kandi harimo umusore umeze nkawe neza meze nkanjye gute dodo umusore mwiza w'iboga rwose ufite n'akazi keza rwose hanyuma iteye ubwoba amasomo abantu bakwiye kwigira muri ibyo bintu ni ayahe cyane no kugira amakenga ibyo bintu ni umunyamujyi icyambere cyo no kugira amakenga no kwizera cyane nabyo tubigabanya muri hari ikintu bibiri givuga
ngo ntimukizere abana b'abantu kuko buri mwana w'umuntu muraganira ukabona ni inshuti yawe pe ariko ahinduka nk'ijuru. Ntekereza ko afande yizeye umugore we cyane bituma adatekereza ko yamukorera amakosa nk'ayo yamukoreye. Na confidence yo kumva ko ahari ntabwo yari gutekereza ikintu cyo kuvuga ati njyewe umugore bamurongora no kumurongora nubwo yanabitekereza rwose. None se Jado ntabwo yabitekereza. Igitekerezo cy'umugabo wari waraniranye w'igihangange umugore yahinduye mpaka bakanamugirira nabi kubera iki? Niba ngo ari Samusoni n'umukobwa, iyo ni inkuru yo muri Bibiliya. Bigaragara ko abagore bafite ingufu bibitseho twe tutaramenya. Igihe ashobora kumpindura agasigara anyobora akangeza aho ashaka kandi bigakunda. Uburyo kibaje mu by'ukuri baje kuko nk'abantu baje gusura umubyeyi. Njye nabonye haje igitoki hajemo n'inkoko y'isake n'ikazi z'amayoga. Ikaze umuhungu wanjye njye nabonye ko umuhungu wanjye wanze agiye kurongora cyangwa se gute. Byose byaranancanga canze. Wewe bari uraho utazi ibyo ari byo mu Kigali. Nari mu Kigali tu. So ngira ngo iyi nkuru ino nkuru ngewe ntago nge nari nsanzwe nyisibye ko tutari twariganiriyemo biri deep cyane. Niyo mpamvu wumva nagiye ngenda nkubaza utubazo ariko burya iyo ndi hano nshobora no kuba nzi n'ikintu ariko mba nkikubariza abadukurikiye. Ariko ino nkuru ushobora ari uburyo twayikinnyemo na filime y'abameni ari nawe yitubwiye ukuntu byagenze bituma tuyikinamo akantu abantu bashaka kuza no kwireba kuri abameni bakanikamo abameni bakareba ukuntu byagenze. Ndumva twarakinnyemo story bazabireba bazabireba. No njyewe iyi content ndashaka ko tuyikomeza tukabwira abantu izi nimwe muri za nkuru ibintu byayo bishobora kubabaho yaba mu buzima busanzwe nyine tubyita abanyamugi cyangwa se abanyamitwe cyangwa se abateka mutwe bijya biba rwose muri buno buzima turimo hano i Kigali. Dede ariko nubwo iyi nkuru yari ndendemo ntago twagenda tutavuze tushaka tubwire nk'indi kuko ndabizi kuzi inkuru nyinshi. Ndasaba abantu bose batureba bakurikiriye filime yitwa Abamene ubuzima bwose bw'abanyamutwe burimo tuzatubiganiraho tuzatubikina kuko hano sinzi wenda ahandi niba bibaho hano i Kigali ibyo bireze reka mbibahishire tuzabiganira ubutaha. Reka tubatere nk'akani gastori kamwe. Ngewe wenda nuko atari nge wakoze ikiganiro nanjye nzababwira utwanye mfite mu mutwe umunsi nanjye nakoze icyanjye ikiganiro umunsi niwo ugifite ariko ari ibindi bintu nzi neza ko byakubayeho none wowe byabayeho direct by'amafaranga iyo yoherejwe avuye hanze. Ibi bintu ntabwo wancika utambwiye ukuntu byagenze amafaranga acira Rubavu taxi voiture ibyo byambayeho ugiye kugitijya ndabizi personally byagenze gute. nari nicaye mu rugo hari ninjoro mbona telefone y'inyamahanga interefone ngiye kuyitabira cika se umuntu mpamagaye izi nomero zo hanze ni gitondo nka saa 2 n'igice saa 3 noneho telefonwa na MTN ya MTN ngo asoma yanahamagaye mu ya MTN isanzwe mu Rwanda yo mu Rwanda mbere babanje guhamagarwa n'inyamahanga wasoma nguraho ntindaho nguranyibuka se ni wapi ngo ni wa muafande w'inshuti yawe none nakoresha izina afande w'inshuti yanjye sinibe mubaza ngo ninde nabaza ni nuraho nurakomeye ati ndakomeye ati ubu ngubu naragiye Imana yaramfashije bampaye kamisi ubu ngubu nibereye muri Sudani. Ntoke ni felicitation kabisa Imana ishimwe none se uzagaruka ryari ngo ndacyariyo ngo ariko ninjya kuza nzakubwira ngo ariko hari akantu ushaka kumfasha ngo mwana ni gatese ngo hano hari akantu na tekeni n'iryo jina yakuvuye ngo yaratekenise akadiru ngo nifitiye miliyoni zanjye yambwiye amadolari ibihumbi 8 by'amadolari ati none 8 gutyo kurenza z'amanyarwanda nabishyize hari akamarete mfite harimo igitenge harimo n'utundi tuntu duto ayo mafaranga nayashyizemo hasi muri ako kamarete ariko kafungishwa na kode ndaza kuyikwandikira noneho
ningera aho ngaho uzakuremo iyo kode icyo nagusabaga ni ukuzamfatira amafaranga ukayandikishiriza kuri banki gusa ubundi jewe nushaka ukuremo $100 nawe uze kwigirira neza nduyandikire kuko niwe nizeye ndavuga nta kibazo urinde fande nde nkumva nta kibazo bisa nk'amafaranga uravuga ati karabaye reka ikibazo usa amafaranga ikibazo numvije ya umuntu wakwizeye gutyo natangiye kubara ko nta byanjye biri busohoke ko umuntu bamwohereza akazi iwanjye ayazanye kuyamubikira icyo bintwaye nuko nabyumvishije arangira ambwa ati ngubu rero ngiye kuvugana n'umuntu uri Goma w'umwana nagera ku Gisenyi niyo nohereje ako kantu nagera ku Gisenyi araguhamagara cyangwa umuhamagare muvugane uburyo ki ari bukugereho namuyobora huri ndavuga nta kibazo none se yakubwiraga ko ayo mafaranga yohereje Goma ari muri ako kamarete uwo mwana afite ariko ntiyarazi ko harimo amafaranga nta kintu na kimwe bazi usibye ko ari ako kamarete ari bunzanire gusa karimo igitenge mbese niyo bashobora no kwica bari kubona ari ibitenge nta kindi kintu kirimo ndavuga nta kibazo numva giye ntacyo bintwaye giye kumva numva telefone iramamagaye ngo niwe Muzasumani ndavuga ni jewe ngo afande yarakuntumyeho ngo ubu ngeze ku Gisenyi ntugeze ku Gisenyi ati ngo none bigenze gute ntide mu taxi vatire akunzanire cyangwa mu taxi muyobora ahantu ari bukugeze akuzana i Kigali umushoferi aramuha telefone nawe kumbi shobora kuba ari bene wabo tu ashaka ko yarahaye telefone umuntu utari umushoferi wa nyawe ari nk'umuntu wenda bari kumwe bene wabo telefone twaravuganye ndamubwira rero ngiye Nyamirambo murangira n'umuhanda n'ahantu ari bunsange ati okay ati noneho rero urama amafaranga 150 areri tour ati kuko ni byihutirwa ndabona amafaranga ni menshi bana icya kwanda guhijana kuko umwana ashaka kumusubiriza Gisenyi ngo yango niba utari iryitatu ngo ntabwo bishoboka ntekereza ko yambwiye ngo nazanya kuremo mwishyure ntari icyo ndabona ni muzane araceceka gataramwe ngo noneho rero ngo nyoherereza amafaranga 340 ngo ngure isansi muri ryitatu wemeye ngo uraza kuyakuramo ugiye kunyishyura je mfata amafaranga yanjye 40 mbyohereze mbikohereza ugure isansi none se imodoka utwara na isansi bamwe aravuga ngo irimo ntabwo yangeze i Kigali kandi nta mafaranga mfite twingiye kuri safari nyine yarangomba kunywa isansi nyinshi ndabwo none se aho ngaho ntabwo ari iwanyu wakwikopeje aho ngaho ku Gisenyi se wowe wasubira ukabishyura cyangwa ntumukora mu mashyirahamwe aravuga ngo perezida w'ishyirahamwe ntabwo bajya baduha amafaranga ya isansi kandi niyo tugarutse turishyura none nibwo natangiye kugira amakenga umuntu unyaka amafaranga kandi ndi bumwishyure yakoresheje aye cyangwa kabene wabo abashoferi bari aho akaza nkamwishyura akagenda akabishyura cyane ko yarakuzaniye umuntu nkeneye aramwe ngo yeba ngo niba mvara ngo utari bubikore ngo mbwira ngo mbyihorere umwana ahita amuha telefone namwe ngo yeba ngo ndabona ngo munaniranywe ngo noneho ngo reka ngushaka undi ntigenda ushaka undi agiye gushaka undi mushoferi ashaka undi mushoferi undi mushoferi navuze niba ari ikosi bi bakoze uki yaje ambwira ngo uriya ngo gende ngo ndaguca makeya ngo nta kibazo ngo uranyihera iryibiri gusa ntacyo muzane nawe ndambwira ngo nimwohereza isansi imodoka zo ku Gisenyi nta isansi zigira nahise mukupa pe ntabwo nagumije kuvugana ariko natangiye gutekereza n'abantu ntabwo ari shyashya ese ugati kambaye hashize akanya nko minota itarenze 5 wa muhafada arampamagara ngo none se ngo byakunze ngo wa mwana yaje ndabwara fande giye ikibazo nahuye nacyo nabonye kigoye abashoferi yampaye barambwira ngo nimbishyura amafaranga ngo yo kugura isansi ngo baze ngo babone kunzanira ibintu ngo ntikandi jewe nta mafaranga mfite nari nzi ko nibayazana nkuramwe make nkayavunjisha nkabishyura abone nkayakubikira none ndumva biriho bingora ngo yewe ngo bari abashobora kuba ari abajura bihorere ahita kuraho telefone nongeye kwihamagara Jado ntabwo nongeye kumva ivuga rwose naravuga ni iyo nizera ko ndiwe
amahirwe nagize nutwo dufaranga ubwo nk'utwo 30-40 bashakaga niba baturiye batanu uze ni bangahe amahirwe nagize si ukuvuga ngo ni umunyamugi byabaye umunsi umwe nuko ntari nyafite iyo uza kuba uyafite wowe heje agiye kuma amadolari 8,000 gutangamo 30 cyangwa 40 yo kwishyura taxi gusa abakanzanira bakabinzanira umuntu ari urumva ntari kubikora naho nakiriye noneho nza kuganiriza umuntu arambwira ati yo atasobanuwe ati waruriwe ati biriya bireze ati sibira hari n'ibindi byinshi bakora nguko byagenze bantu mudukurikiye mwabyumvise dufite inkuru nyinshi zo kubaganiriza mukamenya ikintu bita ububandi buri hano hanze abantu babarya amafaranga make gutyo ari benshi batandukanye gusa nibwo buzima biberamo nk'uko bivuze nk'uko babikubwiraga bari kubibwira nk'abandi bantu nk'icumi urumva ikibazo hano kiri nyine babikora henshi cyane nose hari n'akandi gatoya akandi gatoya tunagasorezeho reka tugasoreze umuntu nanone yarampamagaye yego ntabwo narebye no kuri telefone yanjye ati mwiriwe ntibego ati wambabariye ko ngize ikibazo nkoreza umuntu amafaranga akaza kuri nomero yawe amafaranga ati basi reba banza urebe ati ungiriye neza wayansubiza rwose ndebye nsanga ari amafaranga 150 ubarebye kuri account se nafunguye mbona mobile money kuri mobile money ubona biraje hari amafaranga 150 niyo ndayabonye sha ntihangane rwose nze nyakoherereza ariko kubera ko ntari nyafite njya kuri kaga kioske k'imbere yiwanjye mbabwira ngo bashobore kunyoherereza aya mafaranga bayansubirize nyirayo ntago mugiye kubyumva ntongere usubiremo ntago urayifite kandi bayakoherereje ntago mubyumva banyoherereje amafaranga yanyayo se ashwi ni umwuka ariko nyene za message bakoresheje message inyereka ko you have received yes wakiriye 150 none wamamagara ambwira ngo yayobye ni nyamwoherereza bigaragara ko yategereza ko mfite ayanjye nyine mwoherereza sinabonyeho n'amafaranga ubwo atekereza ko ushaka ufite amafaranga nawe 150 cyangwa arenga kuko yabonaga ndi boss ntekereza kuri uko bareba ahantu umuntu atuye ukabona nyine barabanza bakakure kwigaho bakamenya nimero zawe kubera jewe ntabwo ayo mafaranga ntabwo nanayohereza baranankata n'iki kandi ntayafite reka njye kuri kioske mbabwire bayanyoherereze bayamusubize ni hafi hari imbere yiwanjye kuri gaga kioske ndagenda mbwira y'umukobwa wari uhari umuntu anyohereje amafaranga none yayobye mfasha uyamunsubirize ati mpereza mwereje telefone narebye muri message gusa yahise aseka ntese kusetse ngo amafaranga ngo wanje kureba kuri konti yawe se amafaranga ko ariho ntashwe ngo aba nabanyamitwe ngo iyi ni message itariho amafaranga ngo reba ngo banza urebe kuri konti yawe urebe ndebye nsanga hari amafaranga 1,600 yanjye yabawe arambwa ati muzee ati ubu rero iyo ugira amafaranga ukayohereza babakuriye rwose mujye mugira amakenga nturebe message ngo uje iriho amafaranga ahubwo reba kuri konti yawe ko ayo mafaranga koko ariho igihe utararebaho ntugire ikintu kazi yako reka matera nanjye akantu gatoya tugenda tungurana ibitekerezo byinshi bitandukanye kuko tufite ubuntu bwinshi ariko akantu ngiye kuvuga ko ni umunota nk'umwe cyangwa ibiri batipe mwana basore bizeranga abakobwa ni mwiza ngo ni kizungerezi bano usanga muri za rete ngo ugiye ngo kwita utereta bajye bitonda ari umutipe ejo bundi wasanze umukobwa muri arete rwose mwiza w'ikizungerezi rwose umukobwa ati niza telefone yanjye barayinyibye mamagara umuntu nk'umwe cy'ababiri baze bamfate ahantu naringiye umuhungu urumva ko umukobwa we yubashye usa neza umunyakigali agatiri ko mpari se nawe akaba hari kumutiza telefone ni ibintu byoroshye akamuhereza ahamagare namara guhamagara none abakobwa uko baba ari nk'ibintu bitreninze nk'abo ngabo abari abahatari ikintu ahise akora niki yahise acunga uburyo kwemo ni ya pattern irwaro nk'urufunguzo ya code isi nka urukuntu bazengurusamo imirongo kandi bagira gutya yego ahita bibona arangije kuyibona ikintu yahise akora direct
yahise ajya muri telefone nk'ushaka guhamagara yandikisha ngo nimero mu batipe ukuntu wizera n'abakobwa cyane akabona nta kibazo ahita ahindura ya pattern ya password yo gufungura direct kuko bijyamo ugashyiramo iyo ririmo kugira ngo ijyamo irimo gahindura yawe utashyiramo iyi ahita afata WhatsApp ara deleting ahita afata na galerie yose ara deleting cyakoze ikintu cyonyine yakoze yifashe nka selfie irabanza asa nk'uhamagara rimwe arongera agira ifata selfie arangije amaze kwifata selfie arangije ahita asa nk'umanuka yigendeye umuhungu aravuga ati se uko ugiye ati me banza ume telefone yanjye umukobwa mugira umusazi none uzacunge abantu iyo abaye nk'akabazo gutyo bagatabara akenshi na kenshi amahirwe bayaha umukobwa cyane urumva abantu bose noneho umukobwa atangise nk'ugenda umuhungu amukurikiye ashatse nk'umushikuza telefone tungarurira telefone ashatse nyine kubigira intambara umukobwa ati abantu barahurura ati ndakwiyamye ati mwabahungu b'i Kigali mwe mwigize ibisambo wowe urashaka kunyambura telefone ku ngufu wowe nta soni abantu bari ikibazo bati mutubwire ikibazo kimeze gute umugabo umwe uri aho ngaho ati wa muhungu we telefone ni yawe ati telefone ni yanjye bana ati renye mutije ngahamagare umukobwa ati reka nagushuke ati niba abahungu b'i Kigali bisamba turashaka kunyiba ahubwo umukobwa ati baramaze telefone ni yawe umukobwa ati cyane ampaye umuhungu aravuga ati reka ati ni yanjye umugabo aravuga ati rero ati umugabo avuga ati baguhe telefone ukuremo password nyine barebe niba ari yawe umuhungu bamuha telefone password ashyizemo reka da urumva ati reka ni yanjye ati nukonya nimutije ati atarahinduye ati simi ati umukobwa ati sinababwiye ati kinigi n'abahungu b'i Kigali noneho bamwe batangiye no kumindukirana ati n'umujura aravuga ati hoya arambeshyira ati noneho mukwiye ifungure murebe muri za galere mu mafoto murebe katari yanjye atari ibyanjye nifotora no muri WhatsApp byose murebe umukobwa avuga ati iyi telefone yanjye nta na WhatsApp igira ikindi kandi usibye ifoto imwe yanjye ibamo ubwo yari yifashe selfie nta yindi foto ibamo telefone bararebye bose abari aho bose bagira ngo nyine barebe uruhande rubeye barebye telefone kuko basana WhatsApp irimo none se barebye wa mukobwa we yahise bamuhereza ahita akuramo kode umva we ni kode umva umuhungu yakuyemo kode amureba ibyo nabyumvise yayikuyemo ahita ahindura ashyiramo iyi ibyo nabyumvise none umuhungu bayimuhaye akuyemo kode biranga bayiheje umukobwa akuramo kode birakunda icyabo cyambara baragitsinda yavuze ko harimo WhatsApp basanga ntayirimo barebye muri galerie basanga n'imi foto y'umukobwa yonyine ati wa mugabo uriba bavuga ati iki kintu ni igisambo avuga ati umukobwa tigendere mureke itini biteka mutwe by'i Kigali umuhungu ni yazize ubusa ati wasanga atara niba n'ikaramu nguko uko bimeze hano muri uyu bavyumvise ako kantu birakomeye kabisa i Kigali ni ukwitonda mu kuba vigilant erega Jado ntabwo ari Kigali gusa ya umujyi umaze gukura n'ahandi hose mu byaro aho bita mu byaro mu Rwanda nta cyaro kikihaba hose habaye mu mujyi abantu bose bacanga none abantu no kubera n'ikoranabuhanga bamwe bango n'ikoranabuhingwa baragutuburira rwose buri munsi usanga abantu barira byarabagoye kwe abantu barabamarije ahubwo mu maburire mwebwe b'abanyamakuru nabasabaga ko mwafasha abanyarwanda n'abatari abanyarwanda n'abagenderera u Rwanda bakaza bitonze muri icyo kintu ntibagapfe kwizera cyane bameze nk'abakobwa njya mbona hariya mu mujyi hari ahantu bacuruza ngo amabuno umuntu ugasanga yarashize mu wundi mwanya ukabona afite amabuno angana ntaya ibaze n'ukuri kw'Imana umuntu afite mu nda zeru n'umukobwa ushinguye uteye neza so direct uyu munsi kuri Iris TV dutangije urugamba rwo kugenda tubahishurira bimwe mu bintu bikorwa nk'amanyanga nk'ibi bintu tuvuze umuntu udukurikiye biragoye ko bizongera kumushyikira yarabyumvise kereka niba adatekereza rero urwo rugamba rwo kugenda tugaragaza utwo tuntu nk'utwo turarutangiye twagenda tubakorera ama episode atandukanye tubabwiye n'abantu badukurikiye umuntu uzaga story ashobora kumamagara kuri nimero zanjye ziranga kuri channel akakambwira ngazaza akakabwira abanyarwanda cyangwa se akanyandikira muri message muri comment
nkakamenya tukazaza kukabwira abanyarwanda kugira ngo duhurize hamwe uru rugamba twigisha abantu yego bamenya n'amanyanga abayerwa hano hanze n'abaturage benshi bari mu byaro n'iki bigenda bibabaho kenshi cyane cyane ibyo byo kuguhamagara n'iki abantu bagomba kuba vigera bakamenya uko gahunda zimeze cyane. Daddy tureka tugushimire kuri episode y'uyu munsi. Murakoze cyane. Operation ya mbere y'uyu munsi irarangiye. Yeah. Utaha tuzaza n'andi ma episode menshi atandukanye. Bye bye banyarwandakazi abanyamahanga n'abatari mu mwese ndabaramukije kandi ndabasezeye umugira amahoro y'Imana. Amahoro y'Imana upfa kuba bumva ururimi rw'ikinyarwanda uri umurundi umukongomani umugande mwese turabakunda cyane. Reka dushimire Emile wadufashije kuri kamera, dushimire abantu badukurikiye, abantu muri za diaspora zitandukanye. Mu by'ukuri abantu mwese mwadukurikiye ndabasabye afite inkuru yamubayeho ijya gusa nk'iyo ngiyo y'amanyanga mamagara yandikire kuri WhatsApp nimero ziraho hasi, ushobora no kuhamagara kuri call isanzwe no kunyandikira muri comment nabibona, hanyuma ibyo byose cyane tubikusanya tubibwanirize abanyarwanda. Bye bye.